Niko se mugabo mwiza, nibyo ndimo nkubwira rero. Ariko se tuzagira abana babe ibirumbo, bagire kutashaka abagabo ngo barongorwe tubone nk'abandi, bagire kutabyuka ngo bakubure, ibi tuzabivamo? Umve madamu mwiza, nagukunze uri umukobwa mwiza. Ibintu imico wadukanye sinyizi. Abana ni abanyina, iyo bataza kuba ba nyina baba barahise. Dore uwa mbere yaraje aramubenga, n'uwa kabiri araza aramubenga. Maze mujye Nase urashaka ko mwumvira. bazabona abameze bate? Iyo bamenye ubwenge bari kuba bande se da? Bari kuba basi. Ariko rwose bivuze ngo muri make ninjye kigoryi. Aha utaza kunyibagiza ya nshinga no kwishakira abakozi twari turi. Ndakwibagiza se? Gushaka abakozi wagira ngo njye simbakeneye? Kubyuka mbona hano hajagaraye, amasahani hariya, ndatambuka ngakandagira ikiyiko. Dukeneye abakozi babiri, ubwo se turabakurahe? Aha, ariko mada, nawe urasetsa ngo urashaka abakozi babiri. Reba Pamela, arakubita ikiro cy'umuceri akinyunguza inzoga zo ntiwabara akarabo. Ejo bundi ntabwo twateze isafuriya y'imvange akayimara ari uwumwe? Ubwo uwo mukozi uzamugaburira ikira? Erega reka bajye barya. Umuntu utakoze arya cyane kurenza wa wundi wakoze. Umukozi rero naza niyo basiga ikiyiko kimwe cy'ibiryo, bajye barya ibyo ngibyo, bajye barya ibyo ngibyo. Ntituzajya tumuhemba se? Ariko nungutse akandi gatekerezo. Ngiye gushaka komisiyoneri ashakira abakozi, wenda ahari batuma abakobwa banjye wenda babaca akenge. Ahubwo uvuze gutyo uranyibutsa, urabona mfite guhamagara. Reka ndebe ko nyifite nimero ze, muhamagara mudushakire. Aha babureka kubahamagara, ubundi ntibamaze kuba amasaha 4. Reba biracyaryamye. Ubundi reka mbihamagara ngo mbibaze icyo byirirwa birya bikora. Pamela na Karabo! Karame papa. Musohoka aha ngaha. Ubu ni sangahe? Nako se gukubitira abana, mugabo we? Sinabivuze ngo ibyana ni ibya nyina? Ni kuba ari abanyina ibyo baramaze. Inda narayitese, twarababyaranye. Saa 4 zose z'ikibyana. Mugaruke hano. Ariko se mama, watetse icyayi? Muze mujye munyumvira bimwe se avuga. Isi aravuga ngo muri abanjye, ngo muri ibirumbo, bageze icyayi. Mbese umuntu azajya abyuka asanga nta n'icyayi gihari, uzajya ubona ko bigenda. Akazima ye, ubu uracyashaneye cyane. Ariko se papa, nawe ubundi uzajya ubyuka wifata ukubita abantu? Umva, ntabwo Ubu uzongera. ni turi saa 4. Turi. Saa 11 nari nagiye mu kazi, ntabwo wari ukiryamye. Madamu wanjye ntabwo avuye kuvoma no gukura, ubu ntabwo ukiryamye ngo urashaka icyayi. Eh papa. Icara aho ngaho nini, nawe we w'intuza, icara aho ngaho. Umva rero madamu, ya nimero bagiye guhamagara yihamagara, dushake ba bakozi, kuko dore bino bikobwa biratunaniye pe. Mba mbabwire rero. Kandi ushake Mw'abana. abakozi beza b'inyangamugayo. Ngiye kuzana abakozi hano, ariko nubwo ngiye kubazana si ukubazana kugira ngo bajye babozereza amasahani murira, ahubwo namwe kabiri gatatu mwagiye gushaka akazi, mujye mufasha no kubahera. Ubundi nababyariye iki? Tubyariye iki se? Tubyazi ko utazaturera. Reka numve kwicamo. Yego komisiyone, umva, ubu noneho ndakeneye abakozi babiri kandi beza b'inyangamugayo uzi wizeye, bazaza baje bazi icyo baje gukora, bataje kurya gusa. Tubyumvikaneho, sawa? Ubwo urambwira. Ya madamu, ibyo byo kuzana abakozi koko nibyo pe. Reba bino bikobwa biratunaniye, byabaye ibinebwe, nta kazi nta n'iki. Ariko nabo bakozi baba bazanye ari abakozi bizewe, wenda bazatuma n'abana bacu bagira uburere, nako nta burere ndeba. Ehe, reka twigendere, ndabona bitavamo. Abakozi ngaha nimubazanye. Madamu wanjye rero, ngiye kuba nigura agacupa usanga wazanye abakozi beza. Oya, ntacyo ugiye, nta kibazo, turasubira. Ariko washyirwa igihe nkubwiye ngo umve inyuma, ntabwo bawumva. Ariko urambwira ngo mvuye inyuma, ntabwo duhure mw'uwo mudugudu, ahubwo wowe uragezwa n'iki? Yewe, ndi gushaka akazi. Aha sinumva se duhuje ibibazo? Ahubwo reka tujyane. Ariko nakubwiye ngo ngiye sinzi kushe gushaka inyuma yanjye. Ariko ko ubu ngubu ko ndeba twese turi abashomeri kimwe. Umushoferi n'inyuma. Ariko sikiya wowe nani, kuki imbwa z'iki gihe ziyenza? Mwaretse tukajya tujyana. Yewe, njyana nawe hese wangakira? Iye, twese turashaka akazi, twese turi Niba bamwe. ushaka akazi, ngende ijyana wowe se, hanyuma bite byawe ibintu byose bite? Ngomba ushaka akazi cyane Turashaka rwose, ngende ndashaka akazi. Nanjye ndashaka akazi. Okay, ni byiza kuba mwese mushaka akazi. Ubyo wavuyemo n'igihe ugashaka. Nanjye Kuba nijye ugashaka mwese uyu mushaka muri akazi, impamvu ari byiza, ahantu nari ngiye kurangira abakozi bashaka abakozi babiri. Babiri bonyine. Byose mu rugo, mu rukubo rwose beza. Ugize amahirwe, ugize amahirwe, ugize amahirwe. Tuze se, tuze cyangwa nisubire? Bose ariko agize amahirwe. Dore n'uyu nguyu ni uko ameze. Baceceka mwese. Rero mwese mbafitiye akazi keza. Cyane rwose. Mwese murashaka akazi, nibyo, ariko ahantu bashaka abakozi babiri. Mwese ntabwo muzajya mukora akazi kamwe. Umwe azajya arinda igipangu, undi ateka. Guteka ni ibyanjye. Kurinda igipangu ni ibyanjye. Abandi hakiri kare tuzapfira. Aho ni byiza, kandi cyongeye ubwo mushaka Rwose mwaza tugendera ka ubwo mushaka mwaza tukagenda. Hari abakobwa babiri bananiranye. Abo ngabo ubitureke. Mada, ntabwo baraza? Ese bagarutse? Hoya, ntabaraza, ariko bambwiye ko bageze hano ruguru gatoya, mu minota mike baraba baje. Ajya, ukuntu mw'agacupa kanjye ni ukamvuga ngo baje, ngo nze kumvikana nawe aha. Wenda reka tubategereze, ubwo wenda baraje. Bagize neza kubanguka, iminota mike baraba bageze hano rwose, ntabwo batinda. Sawa. Bose, reka nkubwire rero, uri umuntu mwiza, uri umuntu mwiza nuko nanyuranye n'imwe. Ahubwo bose, ni wowe mwiza, ahubwo nuko najyanye n'ikintu tutumvikana. Ariko mwa basore, muri bazima? Njye ni muzima. Nanjye ndi muzima, uwo niwe musazi. Abantu bazima se bagenda bapfa akazi mu muhanda? Uyu nguyu niwe muzima ugiye gupfa. Uyu se wabyanze ngo tugendane neza. Bose, ibyo nakubwira ni byiza. Umva, dore ngaho abakozi rero nabazanye. Umva, ni inyangamugayo rwose, ndabigutuye. Akazi kose uzaba bazagakora kandi neza kandi banishimye. Nizere ko batanywa inzoga, kuko sinjya nshobora gukorana n'umuntu w'inzoga. Kereka uyu nguyu niwe wagerageje kuyisoma. Ahubwo se ko mbona wowe ureba nk'umwitabira, ntabyo nywa? Yewe, ni njye nyangamugayo muri rubanda. Hanyuma wowe ubashije gukora iki se? Njyewe haba guteka, haba gucunga urugo, byose ndabishoboye. Wumvikana, ako kazi ko guteka ni akanjye. Mugende gake. Ubuze ngo iki? Wahera wongere kuva karunera umwaka, ahubwo ndawugutera wowe ntanako baba. Bose, wamwumvishe? Bose, wamwumvishe? Bose. Nase ko numva mwese mufite amagambo menshi? Mabuja. Nagera abakozi, inzira y'abakozi b'ibigoryi. Njyewe rero abakozi bananiwe, dore ngo ndabazanye, reka nigendere. Oya, ntacyo, ubwo mbwira nimero yawe kwanza. 079 0338780, niyo ngiyo rwose. Sawa. Nakuzaniye umukozi w'inyangamugayo. Hanyuma wowe boss, bakwita nde? Hanyuma ngewe banyita murokore inyangamugayo. Murokore inyangamugayo, uzajya uba uri ku gipangu. Hanyuma wowe bakwita nde? Nanjye nitwa Nzapfurundi, ariko inshingano zose ndazujuje. Yego, ko Nzapfurundi, wowe Nzapfurundi uzajya woza amasahane, ukubure hano, ukorope, utere ipasi, ibindi tuzajya dukorana neza rwose. Aha. Nzabahemba neza. Ibyo ni byiza cyane, mabuja, kuba twegeranye twese akazi tuzagakora neza. Urakoze cyane rwose bose, tuzagukorera akazi neza cyane, turi inyangamugayo twebwe. Icyo nakubwira wawe, ariko ubu umaze kunywa dutandatu ku cyumweru. Ariko si ubwo ngubwo ibyo urabinywa bikakujyana fu. Ngibi njyana swingi wakintu. Ibyo bosi nakubona azaguha nyoko. Ahubwo se reka nkwereke ji ingaze nkwereke wajya kano kantu urakaza. Ashwida ngiye kuba kujya ngera kutu ngutu namara gukora mu itegeko twa turi twa 25. Kano kantu iyo ukanyweye nibwo umedita mani. Ariko muri boss wamurimbuye akaririmba. Reka mbanze nkwereke nkukoze mwomwe wa mwana we. Ingaze Hari nkwereke. akaririmbo kagira gati ng'igihe Kanyanga yazaga mu Rwanda, twaraye unyweye turakongoka, urashimwe bosi waduhaye akazi. Kano kantu urakaza wa mwana we. Yesu umugisi. Wacyana we, ibyo utazongera kubivuga, bagufashe bahita bagufunga wacyana we. Gusa ugiye kubi. Nyumvira cya cyane, ingaze nkukoze mwomwe wa mwana. Akamwereka nikubitiriye. Reka. Nimbo genius. Uzi ko ntabwo nsize icupa ryanjye ntari maze bakaje tukajyana, ko nawe nkugura n'akaburusheti n'akanyama n'agafanta. Ntabwo se wari watsinze? N'ubundi twicara ntacyo turi gukora, twigendere. Kamera na Karabo, murebe bari abakozi, mubereke ibyo bakora, tujye hano ruguru gato, turaje. Kandi mubigire vuba. Ubu wasanga boss rero umwe ari kuvuga ngo abakozi ngo niki niki, twese turi abakozi, ntabwo tukiri abakozi, ubu turi boss, twanamuhera. Umva, ahubwo reka nkubitemo no kuri uyu mwoto nurangiza. Ariko nadufata araguha nyoko. Nawe aguhe nyoko. Ehe, cyo kutanywa inzoga, ariko namubwiye ko Namubwiye ko utayinywa wa kigoryi, ko kimeze. Mbega umuyaga sha! Kimeze Tubone kubonera umwaka. Ko kimeze nka Iva Buravan. Niwe uri kumwe. Bro, ni twebwe ba boss, uri kumva, twebwe ba boss. Boss ntabwo se boss yabona amafaranga menshi, ahubwo njyewe uyu munsi ndi bumuhembe. Umva wacyana we, reka ngo ahubwo bose urazana. Aturataho ibintu by'ubugo, njye nahita muteranya. Urakubaye cyo kutanywa nasoma ku nzoga, ariko namuruta nyabonye. Ahubwo ntabwo ngera. Kandi Si n'imbwa, ni iki ari munsi y'imbwa, yewe ari n'ikibwana, njye nta n'akazi njye Ahubwo namukora. njyewe burura ndakumenya. Wese boss azanye rwose, njye boss. Njyewe kuko byose. Njye namukora. Abahungu muri abasazi ubu, dore wasanga ari bumwe bwa ari bwa bugambo bw'abakozi butajya bushira. Fata telefone ujya kuyicagingira kandi uyicaginge neza, ndabona yenda gushiramo umuriro. Tujye haruguru gato, turaje kandi dusange akazi mwagakoze neza. Neza, turagakora neza, witinda. Ujagira ngo muzanatwongeza kubera. Mukuru, turaba tumwumva. Turi kukumva. Muramutse mwibeshye mukanywa inzoga n'itabi. Intangarugero. Muza gusaba akazi ntiwabibabwiye. Yego bose, buriya impamvu nanjye nahise fata isomo ryo kureka inzoga. Ndahita mbakuramo ibihano. Uwo dukorana nasanze ari murokore, reka reka. Murokore nicyo zina ryo mu Mugende mu kazi kanyu vuba. Bose nawe ubundi. Umuhanda mwiza bose. Mu mudugudu iwacu baratuzi turi Sawa. intangarugero. Akazi mugakore neza. Za purudu bari baducakiye neza, byari bibaye da. Urabizi se muroko, reka nanjye bazi ujye gucaginga iyi telefone, ahubwo nanjye ujye kugura kamwe ka 25 nibwo nkora kamwe. Kugira ngo se ubwira amagije iyi ngiye kumeramo kakandi 25 bita ngo ni mutunde hasi. Aha muroko, ndabanza nyicaginga twongera kudufasha bisubira. Bosi si bosi, naramuye siko nari nyobye zanjyanye twiriye bosi. Yarushimira bosi, ntabwo nyandusha bosi, ntabwo nyandusha. Ubundi njyewe ndanywa bosi se bosi ni ibiki ngo akazi ndagakore nako nakora, kuko njye nabaye bosi ntanaguhe ngegera gusa singewe ubwira nyiri igipangu izi mbwa se, imbwa ngenzi zanyu muzitorotse gute? Mada, ndi kurota ndabona cyane. Ahubwo nanjye ubanza nari kureba neza ese wa muntu dusigaye ari mu kuzima mu kana. Ntabwo uri kurota, ahubwo muri imbwa rubwebwe. Maze mujye mundurira abakozi iyo bamaze guhaga batuyemo agatsima kacu. Cyane ko n'ikindi nzapfundikiriye. Mwabatindi. Nzapfuruna rihema. Hapfurundi ni ibiki nabo muramubaza iki? Ye bosi, munco mubaza mubwiye byose. Ireka nawe uzi ko koko wabaye bosi. Ariko iyi nshizi y'umukobwa nayo rero ndayica urushyi. Dukora iki se? Yewe. Dukora iki se? Muza gusura bosi se amaze mbuzuzanye mbere, ariko nababwiye imbwa ngenzi zanyu muziturutse mujya he? Ariko bana isi nijoro we. Inge bosi hano muje kumusura. Umukomisiyoneri, muhe amafaranga yanjye, tundangira abakozi b'inyangamugayo. Yaragiye kubarangira imbwa mwene wanyu. Nyakazizi, nyakazizi. Yaragiye kubarangira imbwa mwene wanyu, imbwa mwene wanyu. Ariko se wanyweye ibiki? Ego yose ndakumva. Icyaka kirinda kunyica afite iyi telefone. Mabuja, urama ngahe se kuri iyi telefone? Naho ubundi mabuja, icyaka cyanyishe agereranya yibure nyihera make. Muhe make wowe. Ariko naragenze ndabona gusa igihe telefone ngo icaginge rero bitangiye kuyimburisha, niko se ifoto irimo hano ni iyande? Mwiyumvira di. Yampaye inka rero, akira nawe ndebera ko ibyo ndi kubona ari byo. Akira telefone yawe. Ako se muvandi, tubwizanye ukuri, wowe wifashe ukagurisha telefone ya babuja, imyotsi ibiri ukuruye uhise usindura urumogi.